Aha niho twasoreje episode ya gatanu, turi kutangiye episode ya gatandatu. Yagiye kumutabara biranga gutyo, umutwe urabanza uramurya. Mbibutse, iyo utangiye kumurya kuriya aba ari hafi gusubira ahaturutse. Kiri aho ho, dore ngo arabihindura, binduye yemina. Ubwo nawe agize ate? Aramugaruye. Bivuze ngo aka kanya ahari ari azisanga nyine ahari bari kumwe nyine watarapfuye. Gatururi yemin ahita amusearchinga muri telefone, amusangamo. Bivuze ngo ubwo aba yagarutse nyine, biba byarangiye. Rangije aza gufata amafoto hano ku ruhande, abantu bose yabagaruye. Orugana inshuti ye Yemini nawe arahari. 알면서도 애써 외면해왔다. Ati hari ikintu nari nzi ariko nakomezaga nkirengagiza. 라는 건 반대로 이거 그날이다. 오한인 질투 폭발했던 날. Yatangiye kwibuka ukuntu yari ari kumwe n'uriya musore n'iki. 내가 누군가를 잃을 수도 있다는 사실을. Ndetse avuga ati nshobora kugira undi muntu mbura, nshobora guhita kubura, guhita ntuma hari undi muntu mbura. Reka rebe uwabuze. Kumbe muri telefone dore ngo arasanga uriya musore ntawe urimo. Ho! Ati ubwo ntabaye uriya. Yaramubuze, yabuze Samuso, abo nawe ntawe uhari. Noneho bivuze iki rero? Ati, kandi se ko namuzanye, ko namugaruye, ko namuzanye ahangaha, ni ukubera iki we ntamubona? Bigenze bite? Atabaye abantu babiri. Naramugaruye ndabizi, none nanone arancitse. Yararize, ararira ati ndongeye ndakubuze. Ho! 이제 끝이라는 걸 알지만 미련 Kandi ntimugire ngo buriya ntabwo yakongera kuzana ibintu nk'ibyo. 아, kabatwereke. 대로 바로 다시 연락드릴게요. 아, 그거 제가 어제 Idi hano ku ruhande 선배 akiri aho, 제가 Soni yaramuhamagaye. 네. 어, 하린아. Bimeze bite Soni? Baje guhita baganira, baje guhura. 말하고 잘 마실게요, 누나. Sha Yemini, urakoze rwose. Iwe yamugaruye mu buzima, ariko musaza we yahise amubura. Ho! 갑자기 Ni ukubera iki? 졌는지 잘 모르겠지만 일단 Arimo aritegereza Yemini, arabizi ko ari wamugaruye. Ah. Bite ko mbona wagiye kure? 미안. Ah, mbabarira. 나 뭐 하나만 물어보자. Reka ngire ikibazo nkwibariza. Ni Idi nawe bariganye. 내가 지금 널 도와주는 게 맞긴 한 거지. Ese ndi gukora ikintu cyiza kuba kano kanya ndi kugufasha? Uri kuvuga ibiki se? 야, Kandi habaye iki? 솔직히 잘 모르겠어. 이걸 너한테 주는 게 널 도와 Sinzi niba hari ikintu ngiye kugufasha, basi ngiye guhereza ibi ngibi, sinzi niba hari ikintu ndi kugufasha. 괜히 네가 이것 때문에 불행해질까 봐. Mfite ubwoba ko bishobora gutuma umererwa nabi. Ibyo kintu nacyo kirampangayikishije. Ndakwinginze. 나 도와줄 사람 없어, 은성아. Nta wundi muntu wamfasha. Idi, ndakwinginze, nta wundi muntu wamfasha. Okay, nawe gira akantu nkurira rero, sibyo? Kuri iyi shuro 그럼 무너지지 마. Ntiwongere kubyica nk'uko wabikoze mbere, sibyo? Ntubyangize. 그럴게. Ntabyo ndi bukore. 있는 건 다 가지고 왔는데 Ibintu byose wansabye nabizanye. 그렇게 많은 사건이 아니었어서. 이때 당시에 우리나라 청소년 자살률이 굉장히 높은 Ndetse ata umunyeshuri wapfuye n'iki n'iki, yapfuye kubera azira kwiyahura. 시기였어. 그래서 경찰들이 Nta mpamvu ihari igaragara igaragaza ko yiyahuye, n'abapolisi ntabwo bigeze bagira gute, bakora iperereza. 수사를 깊게 하지 않고 다른 데처럼 일을 빨리 처리하려 했던 거야. Bahise bafunga ikirego byihuse. 그리고 무엇보다 Ikindi, 서준이 부모님이 충격을 크게 받으셔서 ababyeyi ba Sojun nabo barababaye. 조사를 거부하셨. Banze interview, banga ibintu by'iperereza. Ubwo ni babandi bamwadobose, bamwe badobose Samusoni ubwo yiyahuraga. Ababyeyi be banze ama interview yose, abantu baziga bababaza. 었어. Ibintu byose barabyanga kubera ko ababyeyi ba Samuso banze, batigeze bemera ko autopsy bayikora, ntabwo yigeze ikorwa. Nta ruhushya bigeze batanga ko yuko umwana wabo bamukorera autopsy ngo bamenye ikintu yazize. Barabyanze, autopsy nayo ntabwo yigeze ikorwa. 그럼 이게 자살로 종결된 이유가 부검 거부. Ubwo ngubwo, sorry gato, ndagira ngo tugendane, simba nshaka ibintu bibacanga. 그럼 이게 Bivuze ngo yabaye case y'ubwiyahuzi. 자살로 종결된 이유가 부검 거부. Kubera ko ababyeyi be banze autopsy. Iyo bayemera wenda hari ikindi twari bubone, ariko ababyeyi be kuko batigeze bemera autopsy, niyo mpamvu iyo case yitiriwe yuko ngo yiyahuye. 부모님 Tururi. 네. Baravuze nyine ngo ntabwo babishakaga. 자식의 시신을 건드리는 거 생각보다 더 어려운 일이니까. Ndetse ngo kubona ngo umubiri w'umwana wawo ngo wabo ngo bawusatagura ngo ntabwo byari byoroshye nk'uko twe tubitekereza, niko bavuze. Ho! 여기 별 내용 없어서 다음 장 보면 돼. Aha ngaho nta birenze, yarahasimbutse ntiyahamwiritse. No musore Idi asimbutse page iyo atamweretse ati ibi ngibi nta birenze nyine kuba aha ngaha tutahasomye. 신이 아니라 수신? 할 말 있으니까 수업 끝나고 보자 우리. Dore uko byagenze. 이따 Amubwira ati hari ikintu nshaka kubwira, ndetse n'umusore yaramubwiye ati rwose 오케이. nanjye hari ikintu nshaka kubwira. 있다고? Narongeye nanone ndamwandikira. Uzi n'ikindi? 내가 좀 더 보다가 돌려줘도 Mbere y'uko mbigusubiza wambabariye nkaba mbifashe ajye kubyigaho. Nta kibazo, noneho ugende. 서준이가 쓰던 핸드폰에 Ese hari andi mafoto 없었어? wenda ayo Samusoni yajyaga akoresha, wenda ahantu nk'ahandi hantu yafashe andi mafoto? 뭔가 Ntayo wambonera? 거기 있는 게 다야. Ibyo ni byo byonyine nsigaranye. Yagira ngo yumve ko yasubira ahakira nanone akareba ko yamugarura, ariko byarangiye. 핸드폰은 왜? Kuki se ushaka kureba muri telefone ye? Ni ukubera iki? Gashiki ke karaje. 서준이 물건은 엄마가 아직 그대로 가지고 Mama wacu nyine niwe ufite ibintu byiwe, niwe wasigaranye ibintu bya Samuson. 맞죠? 안녕하세요. Yahise amuhamagara. 그래서 미안해요. Mbabarire kuba natumye twatumye utegereza cyane. Nta kintu bitwaye pe. Wa mubyeyi wa mwadobose yaje guhura n'uyu mukobwa Sonia. Itonde turebe, filime iri kugenda iryoha. 서준이가 자주 쓰던 물건들인데 아마 그 안에 있을 거예요. Telefone yiwe irimo aho ngaho. 뭔지 모르겠네. Sinzi nimba igikora, igifite ibikoresho. 날 이후로 통 만져보질 않아서. Ntabwo nigeze nyikoraho kuva uriya munsi yapfa. 장례식 때는 경황이 없었는데 이제라도 보니까 참 Tumushyingura nari mbabaye cyane, ariko byiza kuba nongeye kukubona. 좋거든요. Nari mfite amatsiko yawe wa mwana w'umukobwa we. Njyewe se nari ngufitiye amatsiko. 서준이가 처음이자 마지막으로 친구 얘기를 한 적이 있어요. Bwari ubwa mbere n'ubwa nyuma Samusoni numvise avuga ku nshuti ze. 때문에요. 친구? Wa munsi amubwira ati inshuti yanjye iranezeza, bayita Soni. 진짜 덜렁대고 바보 같은 애거든요. Ati bwari ubwa mbere n'ubwa nyuma numvise avuga nyine inshuti agira nyine mu buzima bwe. 가진 게 하나도 없어요. 그래서 제가 진짜 Nibyo arimo aramuganiriza, ariko mbibutse uriya mukobwa we aba abizi nyine. 하는 애예요. 그 얘기를 하면서 Yari arimo aravuga kuri wowe, avuga aseka yishimye, ubona rwose nta kibazo afitanye n'isi, kuko uvuga gusa nyine yaramwenyuraga ku isura. Turore yaje gufata telefone, telefone ayicometse iraka. Turore 음료수? Wiki? 맞아. Ibi ni ibiki ko ntari kubyumva neza? 아 미안. 야 와래. Ibi ni ibiki ko ntabyumva neza? 쌤이 오래. Wumva baragukeneye mu ishuri. Ngewe se kandi barambaza iki se? 현관 앞에서 6번 여자를 만났고 Ko numva hari umukobwa twahuye ndi kugenda. Uriya mukobwa twahuye ninde? Uriya mukobwa twasekuranye ibitugu? 그래요. 안 Wigeze umbaririza ra? Ngiye nkubaririza nkubaza iki? 내가 저한테 와서 Ko hari umukobwa umbwiye se ngo urambaririje? Oya, ntago ngiye nkubaririje. 사실에 들렀다가 바로 사진실로 갔었는데 Ati nahise njya kuri studio neza nihuse, ako kanya niho nahise njya. Ndetse aha ku ruhande, dore wa musore umunsi yamwandikiraga yahise anamubwira ati: "Ndaza gutindaho gato, ubu ntegereje, ubu unywa icyo kunywa naguhaye." 대체 내가 언제 음료수를 줬다는 거지? Kuki nigeze se ngiye muhereza icyo kunywa? 대체 내가 언제 이거 애들 음료수? 뭔가 Turore kugira ngo tugendane neza. 이상하다. Telefone yarayakije. 분명히 그날 난 Abonamo ibintu bidasanzwe, atavuga ati: "Ibi bintu ntabyo nakoze." Yarebye muri message bandikiranye. 미안. 야, 와린. 니네 반 담임쌤이 오래. Nibwo yahuye n'umukobwa, umukobwa aramubeshya ngo mwarimu aramushaka. Agiye kureba uriya musore, uriya musore yaramuhamagaye aramubwira ati: "Duhure, hari akantu nshaka kubwira." N'umukobwa aramubwira ati: "Nanjye hari ikintu nshaka kubwira." Ariko agiye kugenda ahura n'undi mukobwa, aramubwira ati: "Mwarimu aragushaka." Ahageze asanga mwarimu ntabwo amushaka. 아닌데 분명 Urumva ibyo bintu byaramutindije. 쌤 좀 도와주고 가라. 이거 애들 잠깐 교실에 들렀다가 오아린! Nahise njya mu ishuri ryiwe ku kanya, nahise njya muri studio. Ndetse abonye muri message, abona hari ahanditse ngo: "Ndaza gutinda, untegereze, ube unywa icyo kunywa naguhaye." Kandi bigaragara ko message ari uyu mukobwa wayohereje, kandi barabizi ko ntayo yohereje. 대체 내가 언제 음료수를 줬다는 Njye se nigeze nguhereza icyo kunywa ryari? Ubwoba bwahise bumwica, atangira kugira ikintu abona. Ikirego bahise bagifunga, ababyeyi banze ko autopsy ikorwa, gihita gifungwa, ndetse bahita bakirumarika nk'ikirego cyo kuba yariyahuye. Uyu yaravuze ati: "Ntabwo nibuka rwose mwandikira. Ese njye nigeze amuhereza ikintu cyo kunywa? Oya." 여긴 별거 없댔으니까. Idi yambwiye ngo iyi part ntabwo ari ingenzi. 주정훈이 발견되지 않음. Ndetse ati hari inkovu bamusanzeho. 주저은이 발견되지 않았다는 건 Nta gushidikanya iyo nkovu 주저함도 없이 igaragaza ko wenda yari yikase umutsi 말이다. wo ku kuboko. Ati iyo nkovu turore. Barareba byose, arareba byose, ibintu byose bashyize muri raporo, umukobwa arabyitegereza. 이따 사진실에서 만나. Ariko we arabyibuka neza ko yamubwiye ati: "Ngwino duhure, ndagukeneye." 나한테 그래놓고 Iriya message niyo yanyandikiye. 왜 이게 별거 아니라고 했던 거지? Ese ni ukubera iki Edi yambwiye ngo iyi part ntabwo ari ingenzi, iyi page? 그래서 다음 장 보면 돼. Yari yanze ko ahareba, ahita page ahita yayegeza imbere, bareba urundi rupapuro, biracanganye. Gute yapfuye ate? Byagenze biti ko ntari kubyumva neza? 남아있는 자료들로 섣불리 확신할 수 없다. Ntabwo arimo arabyumva neza. 해야겠어. Ndetse avuga ati: "Ibintu ngomba kubyiyemereza n'amaso yanjye." Ahita atwika ifoto. Ngomba kubiva imuzi, bitangiye kugeza binarangiye. 제 팔 내려요. 뭐야? 움직이지 마. 오하린. Ndetse aha ku ruhande dore aho yisanze. Mwana, komeza uhagarare neza tugushushanye ariko. 그러게 누가 준비물 안 가져오래? Wibagiye kuzana statue, none byakunaniye. Nanone yarongeye agaruka he? Agaruka muri past. Buri cyo guseka ariko hakagoryi. Soni, ariko wahagaze neza tukagushushanya. Turore yazanye mugenzi we hano ku ruhande. Ako se tugiye he? Twagiye kuri shop kweri? 아니 네 남친네 반. 우린 왜? Tugiye mu ishuri rya chéri wawe, hari ikintu nshaka gukorayo. Nese wakijyanye, kuki nanjye unjyanye? 하니까. 내가 서운해한다고? Mubwiye ati: "Tujyane mu ishuri rya chéri wawe." 지서준 이번 교시 체육장 Bite se? 갔을걸? Bimeze bite ko mbona Samusoni ntamubona? Tugiye gukina basket, duceho. Aje kubyirebera ngo ukuntu byagenze. Uriya musore arashaka kumenya ukuntu byagenze, noneho ngo abyirebere n'amaso ye. 내 남친이라 Mbibutse, hari abantu yatabaye babiri, hari ahahise yahinduyeho abantu babiri, birangira boyfriend we amubuze, kandi nubwo we yari yamugaruye byahise byanga. 그지? 제발 그 마음이 10년 후에도 이어지길 바라는 바다. Sha, chéri wanjye ni mwiza, no mu myaka 10 se basi ni uko uzaba ubitekereza. Imana ifashe no mu myaka 10 ari uko uzajya ubitekereza. Iyo abivuze, ushuti we ntabwo wamenyaga ibyo ari byo. 지서준 옆에 서 있는 쟤 있잖아. 뭐? Uriya muntu uhagaze inyuma ya Samusoni uri kumureba do, yamweretse wa mipango. 김신우? Uriya si wa mipango se? Mipango. 우리 반에 김신우라고 Yibutse bamubwira ati hari umuntu 하는 애가 twiganaga witwaga wa mipango, yanga Samusoni kubi. Uriya ni we se? 그러는데 완전 이상하대 쟤. Uriya muhungu ubona acanganyitse, ubona utamenya ibye. Dore uwo munsi bari no gukina yahirikaga nde? Yahirikaga Samusoni. 다쳤나 본데? Ariko buriya ntakomeretse mwana? 김신 Kino gihugu cyaramwangaga. 있어? Mwana, ufite ikihe kibazo? 뭐가? 방금 Iki se? 일부러 밀쳤잖아. Kuki umusunitse ubishaka? Buriya Samusoni ntumusunitse ubishaka? 아닌데, 나 실수는. Gusa yari impanuka ariko. 뭐가 실수야? Iyihe mpanuka se? Ntabwo tubibonye. 됐어. Ba idaraza wa mipango, kuki uri umwana mubi? 사과는 괜찮은데 Oya, sinkeneye ko unsaba imbabazi. 좀 조심해줬으면 좋겠다. Ariko ndashaka ubutaha ujye witonda. 재수없는 새끼. 뭐? Ntutse ngo iki? Uvuze ngo iki? Cyamuteye urutugu gihita gicaho. 농구하고 있을 때 뭐 하고 있어? Gemba n'abasabye gukina, ubundi uguma muri mu biki? 경기하다 삐끗해서요. 저 보관실 좀 다녀오겠습니다. Reka ngenda ahubwo, ngenda mbona nkomeretse. Genda, nta kibazo, genda wivuze. Komeretse ku hano ku mutsi ku kuboko. 뭐야? 너가 여기 Samusoni, bimeze bite? Kuki uri hano? 많이 다쳤어? Umeze neza? Icyo gikomere kiri sérieux? Wapi, ni ukunyerera gusa naka. Zana hano ndebe. 하니까 Oya, ariko nta birenze. 괜찮긴 뭐가 괜찮아. Kuko uvuga ngo nta birenze, birarenze. 생각 안 하니까. Kuba utita ku mubiri wawe. 밀치고 하는 거야. Ariko urabona ukuntu nagusunitse nta n'isoni. Uriya musore ngo ni wa mipango. 내 Ese kuki warakaye? 무섭게. Ese ko uri kumurantera ubwoba? Tugende tujye kwivuza. 미안, 미안. Eh, sorry, sorry, sorry. 전에 얼른 복. Tugende twivuze. 혼자 갈 수. Ubundi wajya undeka ndijyana, ubundi ubona ndi umwana. 그럼 나 그냥 간다. Sawa, nimba ari wijyana ndigendeye do. 혼자 갈 수 Ah, nyine nakijyana ko nyine nitujyana biraba byiza kurushaho. 가자. Sawa, tugende. 팔목 한번 움직여 볼래? Gerageza umuvinge wumve ukuntu umeze. Urumva uri kubabara? Ni gake. 많이 심각해요? Urumva biri sérieux se? Oya, ntabwo biri sérieux, humbura. 봐. 한 Si sinakubwiye. 두고 힘도 잘 못 줄 거야. 팔목 쓰는 운동이나 이런 건 절대 하지 말고. 네. Wihangane, ukuboko ntugukoreshe. 다행 Kandi urabona 왼손잡이거든요. wakomeretse ku kaboko k'ibumoso. 맞아. 얘 왼손잡이잖아. Sasa simeruka n'ubundi 근데 akoresha imoso. 왼쪽 손목을 다쳤다고? Yari yakomeretse ku kuboko kw'ibumoso. 다친 왼손으로 어떻게 손목을 그었을까? Sasa aribaza. Ye baba we, mana we, munyumve neza, reka nsubize inyuma gato. 네. 그래도 다행이다. 왼손이라. 다행 Yakomeretse 왼손잡이거든요. ku kuboko kw'ibumoso. 잠깐만. Nibwo se avuga tuberetse gato. 얘 왼손잡이잖아. N'ubundi yari asanzwe akoresha imoso. 근데 왼쪽 손목을 다쳤다고? Yari yakomeretse n'ubundi ukuboko kw'ibumoso. 다친 Ndetse kandi hano muri raporo handitseho umukobwa atangiye kwibaza ate se yikase gute ku kuboko kw'iburyo nimba yari afite igikomere ku kuboko kw'ibumoso kandi atabasha no kugira gute, atabasha kukunyeganyiza, yikase ate? 왼손으로 어떻게 손목을 그었어? Nicyo yatangiye kwibaza. 주저함 없이 깔끔하게. 뭔 생각을 Kandi uko kuboko ngo basanze nta kiriho, nta nkovu iriho 그렇게 하냐? ko ku ruhande, ariko ahise abimenya no kubera akoresha ukuboko kw'ibumoso ariko ko hari gufite ikibazo. 무슨 날인지 알지? 무슨 날인데? Ndetse batugarure kuri iyo tariki, uwo munsi ubwo byabaga. Umukobwa yagezeyo ari ahahise. Mereza impano y'isabukuru y'amavuko yanjye, shyira hano. Yamuhaye udufunguzo. 이게 선물. Nese mwana, ubu iyi ni impano mpaye niyo nyine. 나 못하니까 이제 너 타라고. Njyewe ntabwo ngitwara moto, wowe utware. Urabona njyewe naravunitse. 넌 내 생일날 아침에도 왼손을 못 썼어. Bivuze ngo mu gitondo ku isabukuru y'amavuko yanjye ntabwo wari uri kubasha no gukoresha ukuboko kwawe kw'ibumoso. 이건 자살이 아니야. Bivuze ngo ntabwo wiyahuye, ntabwo wiyishe, ntabwo wigeze wiyica. 지서준 너 Samusoni we, 자살한 게 아니라고. ntabwo wigeze wiyahura, ntabwo wiyishe. Icyo cyo arakimenye 100%, kuko ukundi kubaho kw'ibumoso ntabwo yari ari kubasha kugukoresha. Kandi bavuze ko yiyishe ngo yarikase akoresheje akaboko k'iburyo, k'ibumoso, I mean, yikatisha ku k'iburyo kandi ntikakoraga. Ndaje dukomeze na episode ikurikira. Adios, ndabakunda cyane. Kubakunda ariko ndabona wagira ngo irakomeje we. Dore cyawa mipangu. 지가 뭔데 지랄이야. 씨. Si ubundi uriya musore Samusoni yumva ari igice, ubundi aba yumva ari igiki. Tumaze kumenya ko iriya kesi ngo nubwo bayise iy'ubwiyahuzi, ni ukuri ntabwo yiyahuye, ibimenyetso biri kugaragara. Mipango yahise aza mu ikofi, arabanza aramwiba, aramugigiye do. Yaramugigiye hano ajya kumwiba, kigiye kumwiba apareye cyumva baravuze kirirukanka. Nibwo apareye uwo munsi yari ifotoye nyine, yasize ayigize gute, abaye nk'ufotoye, ifotora muri bage bisanzwe muri 2011. Ndaje dukomeze.